Ansira we, mbabarira. Ansira we, shenge we, ndagusaba imbabazi, vuga ko ntazongera. Ah, nkararahiye, nkararahiye ko ntazongera kukubabaza. Ansira we, mbabarira. Ansira we, shenge we. Banza uruhuke. Halo. Yego. Bite? Nari nje gushaka akazi, nari mbonye icyapa ko muri gutanga akazi, nje hano nanjye mumpe akazi. Waruje? Gushaka akazi. Nefsi, wumvishe neza itangazo ry'akazi kari gutangwa iryo ari ryo? Naryumvise. Akazi akari ko si wagasobanukiwe. Ya? Ni akahe? Naka ego bikirama. Reka untungana nk'igitebo. Ya? Twavuze ko abo bantu bakenewe ari ukuntu bakwiye kuba bameze banyoroheje. None None se ngiye sinyoroheje? Nyine nsobanurire, wumvise ko ari akahe kazi? Ni ukuririmba n'ibindi mbisomye hariya. Ririmba, ririmba. Oya, ndashaka kariya kandi. Ndashaka Oya, ririmba. Ndashaka kariya kandi ka kabiri wa Akandi kahe? Akandi kahe? Ko kugira ko Ah! Gusumba. Sunda ndebe. Wanyigisha, ariko ntabwo njye mfata vuba, ndahita mbifata. Sunda. Nta kibazo. Ta, sohoka. Uranyigisha iminota mike mpita ni rimwe gusa. Ntabwo rero hano ari ku ishuri muje. Navuze ko abantu nyene ari ababizi babwigiye. Ntabwo wigiye. Ntabyo uzi. Ndabiziho gakeya. Nyereka. Mugura nyine gakeya mpite mbimenya. Oh, Ntabwo baby. ni Oh baby. Oh baby, oh baby, oh baby, oh baby. Guyaye niyaye yawe. Oh, muda Eh? kumudina murangwe yawe. Mutsuku, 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 mutsuku. Sohoka. Itahe. Mitsutsu eh? Itahe. Reka Genda. mbisubiremo nyiri ibintu uvuze. Gendere! Gende, toka genda. Nta soni. Mujye mubanza musobanukirwe ngo akazi mutumiwe ni akazi bwoko ki. Mwakuja murapfa kuhuruduka. Ubaye utazi no kwinyongo, ubu utayi ufite, n'umubyibuho ufite. Ubu Halo? Oui. Bon, ay ay ay. Oya, uwo nguwo nimba ari hanze y'igihugu bareke. Ni ukuvuga ngo nkeneye muco mufite masters. Wize neza yewa. Utyo. Noneho ikindi kintu bansabye kubaka stage. Nkeneye umufundi mwiza uzi kubaka stage ku buryo yajyana umuntu mu bicu ikongera ikamugarura. Aha, utyo nk'imwe Rihanna yakoresheje. Iyo cyajya akora igitaramo atwite, kuri yajyaga mu kirere akamanuka, aririmba amanuka. Nanjye ibyo bintu nabitekerejeho, imiterere y'akabare na location n'inzu bisaba sale nini ndende ifite na sharupani izamutse. Wewe bikore, uza kuza tumanze twicare tuganire turebe ibintu turoruganiza. Oya, Diamond mureke. Bose wamuhemba iki? Reka nkwereke. Dukoresha. Aha. Aha. Icyo ngukundira kugira ibitekerezo sha. Reka situation yose yaba tumanze habeho management. Numva ibintu uko twanditse. Abacuranzi, ibicurangisha, abaseriveri. 14. Ahubwo se none kanza gatoya ndaje nkuvugishe. Bite? Amakuru naho witwa nde? Bite? Witwa nde? Witwa Beni. Beni, Nyiramana Beni. Bite? Ni byiza. Ninde? Bisamaza. Uturutse he? Uturutse ku Kabeza. Wowe? Turaturanye nanjye ni ku Kabeza. Twabonye itangazo ko mushaka abakozi. Yewe, itangazo ryatanzwe. Hano bakeneyemo umukwiye. Nizere ko rero mwarisobanukiwe, mwanasobanukiwe n'akazi akariko ikintu gikenewe. Karibu ni karibu. Ngo bari batubwiye ko muri gushaka abakozi. Mwicare. Nk'ubu mwakerewe. Uriya ikintu cya mbere, iyo wishe igihe, simwabonye hariho igihe, iyo wishe igihe umuntu atangira kugushushanyamo ko n'icyo uje ukurikiye gukora utazapfa ugikoze. Sibyo? Igihe ni igihe. Turi kugendana. Muri mwe hari abanyeshuri babarimo. Okay, turebye. Hari uwaba ari munsi y'imyaka 18. Turebye. Hari uwashatse waba wubatse. Oya, reka runo rugaba. Uyu ni umusaza. Okay. Bo. Urumva tworoherane twumvikane. None se wowe se warese kumenyera kuki wandarika amatwi wundi wowe nawe toka musohoke batwihera. Reka twumvikane. Ubwo turenze aha ngaha. Yemwe wa mugabo we, wa mugabo sohoka ta. Nyamara kubona akazi ngo arabona akazi gakuye. Bo nkeneye guhindura imikorere z'umurimo. Bangiriye inama ko ari byiza kugira iki abantu bo gutaramira abakiriya. Tarama murabyumva? Yego. Taramination. Ya. Turi kugendana. Turagenda. Rero sanga nkeneye iki? Abakozi, ababyinnyi, abaririmbyi n'abacuranzi nabo twavuganye mu kanya baba bazanye imizindaro aha ngaha batangire bahashushe. Turi kugendana. Rero hari n'abandi bagiye barava aha ngaha, ariko abenshi ndi gusanga badashoboye kuko biransaba aho burakera kwifashisha abasanzwe bagira bate hari amakuru tugakora hari bantore basamba baririmbyi bahari basanzwe bakora, ariko ndavuga imwe kuko benshi baba bafite ibiciro biri hejuru. Vuga ini kaducisha itangazo abumva baza kwigaragaza cokoze uwo nabona ashoboye. Mama ya Mungu sindi mfumfu sindi ngungu, icyo nkeneye naje ni iki? Ibyampesha umusaruro mu kazi kandi turi kugenda. I think this time you can stand up and stand and front. Avuze ngo wowe warize. Wowe avuze ngo iki? Jenize hanze uzabaza shaka. Hanze vraiment kandi ngo mubaze ibintu avuze. Wowe uzi icyongereza? Ariko bateze amatwi boshe ingurube bagiye kubaga. Ingurube ninde? Kamasabero mwawe. Abantu akwe watuje. Ariko mu itangazo riri hariya ko kurwana nta birimo mu kazi muri butange. Ino nyana imbwira shaka. Noneho urunyana ngo urunyana. Ese wamwihoreye? Twari kanura nk'ishonzi wagira ngo bamaze iminsi bararobye barashyize muri filime. Uretse ture kutagiye kura akazi. Ndabasaba. Wabasohoyera. Abazi kuririmba, abazi kubyina muri mwe ni bande, cyangwa byose murabishoboye? Byose turabishoboye. Uko tugiye kwigaragaza wagabanyije umuntu ukagenda ugakora wagicucu wagipfu bigaragara nkaho kituzi ngo nkora akira utabona uyonda ukagira ngo sinabifombotse. Fata nkwereke madamu. Inde nawe ukije hagati maze fata hano. Ziko batafashe wowe nako. Wowe wakora iki? Turaje kugaragaza hano. Ko mu boss nguyu. None iki kibazo ufite n'iki? Wowe watashe. Baravuze ngo umuntu uzi kubyina genda ubyina ari. Ntawe ugenda. Genda haza mbere yawe tuye kuri umunange kubona akazi. Subwo nibamara kumakaza urancikira. Ahubwo so ni muranyura. Nje ko nakabonye kuva. Hanyuma si umukuru ujya gutukana n'indaya kararuhinga karawuganya baranguze ziba tukabandi bana ngo ni indaya wabarayegoye nje ndi mboro iwacu ubona ubwo bwanwa ubwo ni wowe nawe uri imbwa ubona ufite ubwo bwanwa ukajya ngo umuntu ntiyabwitendekaho mwitonde uzi ko nimbe bibuvukana wanjye geraho umusazi ni uko mwarwanya kose umwana wanzwe ni icupa ririmo ubusa rigura ngaho ngaho ufite nta kindi wakwaka usibye icupa ririmo ubusa kandi kwaka kazi hasoni wowe ugira mituweli ubundi wowe wakubashe n'umugabo urataka we yanyubashe wanyuba inda se ni arayibona se byibura ngo wenda ngo anayubahe nyankara gato gafurudomo nawe uri nyankara gato awo muda wawe ntabwo uri kwa duhakazi rata duhakazi reka banyera akazi ubu murabona muri gutunganya harimo kunondagira ukagira ngo ni igitana yegura erekana impano yawe oya habanzi no mu mbere ese none se ugiye gutegeka bose ugiye gutegeka urafatira icyuma ngo ninje gufasha ni umuntu wagusa ntari wowe washoboye erekana icyo ushoboye ntabwo byashoboka ariko nta kibazo kanze fasha yemko ubwo gici ishonjesha subagoye akazi k'umuntu ufite kwisonjesha no kunama hakora binyama haguruka hagarara ushoboye iki kuririmba no kubyina kora kimwe muri ibi ndirimba ubyine ndebe tazasuzugura sha yafite impano ariko wagaragaje ibyo wakuvuga yafite impano we ukansuzugura ukagira ngo hari wandushekese kuri bodaboda ntabwo batebeza mugiye kubyina arabyina inkweto cyangwa arabyina njye n'impano yawe icumu rya geke ugiye gukora muri mayinasi icumu two bashyire ku giti abana b'imyaka ibiri mukure handi manota icumi akushinzwe icumu witwa eri pafoke mwala zero nguhaye zero witwa Isamara Isambaza wavuze kuri isambaza ukoreka ku ngaho mwirukana uri atari uriya nawe ntashobotse we wakunze wabonye zero ririmba ubyine zaje mwikamyari mitsingi bigabanya icupa ari batatu batandatu bangafata abugwagwa barahomba mfite n'indi ushireho atandatu atandatu yaje atandatu yaje kwabayobye baraseka ngo ni kwera primus nibifuza kumera nkanjye ntibazabibona urandinde kanyangurumogi ndetse na mugo amashi menshi amashi menshi amashi menshi urapfutse unuri bareteta bude oya ona win win widusubira kigabo mujye wicara iriya bayita pa kidukubise na grenade iriya bayita pa icara nibyo iriya bayita pa pa yo kunyunya iriya bayita pa nyunya twagiye undi wabonye zeru. Ariko reka ndirimbe nkwereke ibyo nshoboye. Genda. Wabonye zeru. Wowe urayicaranye. Witwa? Nitwa Zuba. Ushoboye iki? Nshoboye kubyina. Hano se hari umuntu uzi kuririmba ngo amfashe kuririmba mbyine? Gira indirimbo ikuri mu mutwe. Mu maraso. Nari nabyo ni indirimbo. Ninde uzi kumuririmbira? Reka muririmbire, reka muririmbire. Uririmba se uririmba. Bagiye. Ejo n'ejo. Amanota agaragara kuva. Nshatse inshuti zirananiye nk'izo najyaga niringira, nibukeye kabiri tutaranduranya. Gira inshuti mfite icyo nzira, iyo nyibuze sinzibone. Ubushuti nk'ubwo bushingiye ku ki? Iyo ninjiye mu kabari mbona benshi bazabandamutsa, hanyuma nataha nkabura umerekeza. Muhindurire. Nairobi, Mombasa, Nakuru, Chikina. Shake your bamba, kubita, kubita, manuka, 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 kubita, zuguza, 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 kubita. Amashi, amashi. Unari ibibazo. Urengeje amanota. Okay. Ndasaba abantu bajye bararenza amanota 80%. Ndasaba ko nyuma turaza kugira inama y'umwihariko. Hari izindi serivisi bahimbaza musiki mwitaga ngo ni top. Hari top. Okay, okay. Ni tipu boss, ntabwo ari tupu. Bayita tipu. Wait up. Utangiye Ngaho utangiye gutipinga. gukosora Ninde wakubwiye umuceri. ko bagira inama mu kigo? Next people. Ushoboye iki? Witwa nde? Jessica. Ushoboye? Kubyina no kuririmba. Okay, twagiye. Wandirimbiye ya ndirimbo. Kandi uvuze ngo urabishoboye. Kuririmba. Oya, arabimpa. Avuye habiri. Kwihara. Twagiye. Ekanjage injongi oya mama we uwaruka mu mwega ndagukunda ni mamu ko nagukunze kera oya mama we tukiri bato twembi ndagukunda ni mamu Muhindurire. tukiri bato. Hindura. Muhindurire. Iyo kubyina ku maso. Ya. Twagiye. Ubu namenye nyarimba gute. Anze nkwereke. Fanya kazi kidende mama kidende kidende mama kidende fanya kazi fanya kazi dunia ni kundi mama fanya kazi kidende mama kidende ibyo korera ibyo aba Kigali ibyo korera ma ibyo korera aba Kampala. Okay. Aha. 101. Nijoro ugeze. Kugeza ubu aracyabayoboye. Next. Amanjire hafi aho 6 gako gasukure cyambaye utazanye ijipo ntabwo gagiye. Twagiye. Kiriwa nzenze, kiriwa yaya, kuti karimbombe karabandaje. Ibirundi birahindutse tujye Dubai karabandaje. Okay, noneho ubwo ntabwo mwayishimiye kamiliyoni. Ndashaka kuba yeji ikora ikofi nk'umusazi. Ndashaka kuba yeji irangiza akazi kajya ku mazi. Sinshaka kuba yagiye ufite umugore kazi. Anyway, simba amapaki. You my man, hands up. Mwana wanjye ni boss. Uyu we kuba ataha nanjye ndabyemeye. Wowe ngwino. Wasabye imbabazi wasabye Ajya wari ufite angahe? 101. Avuyeho 30. Ni ukumucyura wamuzanye. Usigaranye 71. Basi mumbabarire. Ejo ugezweho. Njyewe mayangana. 3. Uzi imbaraga nakaje basi wica ku. Basi naguhayo abankuyeho. Bite? Ko wakerewe? Natinze kubona itangazo murambara nibwo mbonye itangazo. Ngiye gukora mu ideni ry'amanota 40. Witwa? Nitwa Clarisse. Ushoboye iki? Nshoboye kumasura. Uganda. Murankomera amashyi cyangwa byose ndajya mbyikorera. Nta kibazo. Tujyane tubwire ahubwo wowe ngiriye. Mukomere. Antira we mbabarira. Antira we shenge we. Ndagusaba imbabazi vuga ko ntazongera. Nararahiye. Nararahiye. Ko ntazongera. Kukubabaza. Antira we mbabarira. Antira we shenge we. Umwuka urasiga indirimbo. Asira we. Wagira arapfuye. Ibere ryavuye. Njye ni wansima. Uvuyeho 40. Umusetse 40 aragiye. Usigaranye 15. Ntabwo nasetse bose. Uriya wa 3. Hari akandi waba ufite? Noneho ni 0. Yego. Ndashaka bo akabare karimo ingeri nyinshi kandi abagabo benshi baba bashaka kureba ikintu cyiza cyabashimisha. Noneho nk'uyu mwana uyu niwe usanze agize yari afite amanota menshi nubwo agagereye ari kugenda agarava kubera gushinyika. Rero shimisha umugabo waje kwigura icupa rye rikaba rimaze kumugera mu bwonko, munezeze atafite akanyamuneza. Niki wamukora ngo akigera iwe mu rugo nta mivugano we n'umugore we ahita amwataka, wamucaginga gute hano? Nakwigira kuri uriya. Okay, no problem. Haguruka. Bafoye. Bazakwifashisha. Waje gusaba akazi. Ndabakubwire maneke shaba ko bakubyinire. Akumaneke dore umuneke wawe. Wowe waranze. Ni umuneke kubera akuye umuntu wamukuye amanota 80. Bo bako bataboroheye. Haguruka urahe 110. Haguruka. Ndi umuneke. Uretse manze ndirimbo bagashoboye. Uranze unyuma. Ntabwo mubabarire pe nukuri mubabarire ntabwo yongeye. Kubera ko kidahiswemo niyo mpamvu kirimo kuzana ibibazo. Rafiki yangu ilikuja nyumbani kunieleza shida fulani. Mbonga we yagusabye ngo mwinjiremo. We hagarara ibindi arabyikorera. Uyu musera ntabwo kubwe ngo umusere. Uvuga ngo nta cyangwa nibyo umusabye. Oya da yari guhagarara abyikorera. Niwemera pom pom pom. Ya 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 ya. Niwemera pom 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 pom. Pom pom pom. Yagenda. Ariko isa inteye urwara. Okay. Cyokoze kimwagabanya akajagari. Mu kubyina kwawe gusa byo turebye urabizi, ariko ugakora utuntu tunyuze hehe? Mu muco. Nkiriya niwemera pompompo. Wowe tuba twabyinanye. Ese wa manota 3 yawe unyuragira abantu inama? None ikindi kintu mba nshaka, ntabwo ngombwa ngo uze wiyereke iki abakiriya gutya. Birinduka urijegeze babibone, sibyo? Nibyo mba nshaka, abagabo mukabacaginga he mu bwonko cyo kugena sigaye gasumuni. Yes. Ushoboye iki sha? Maze mbiyereke ubundi bahite bataha. Batahane. Urakorera mu kirara. Deni ry'ijana, rebe nimba wari urabona hejuru y'ijana. Noneho nje ntabwo ndi kubyina, ngiye kuririmba gusa. Burya nawe byishe maze kubibona, nyaruka nyarukirayo mumbwirire azaze ejo, uwo mu mata bateye neza, mbega shenge urahurakoma hagati y'ibiti bibiri aho twakundaga kunyura, ndagera ngakeuka. Yego urukundo rw'Imana yacu mo dukijije dayimoni. Niki kwatumye Yesu za mwisi yacu. Ubundi ntabwo ari ukuye abagabo muri iyi ntuza, kuko bari abagabo bose ntibi. Nibi? Naca kirara c'inzerere. Aya manota wagize sha urayasize. Basi wayasize. Wanyihera amanota ye bose. Kuko ako bose uriya mukobwa umujijije ubusa. Ubwo nashatse kuvuga ko abagabo bose nimba ari ibicucu, ubwo nawe bose ni ibicucu avuyemo wowe. Ingoma zose nukuri ni igicucu. Mwisi yacu igazihinda so zishiraho. Turi kujyana cyane discipline kwiye kuranga iki buri mukozi, buri muntu, kubaho umuntu wese kuko utazi icyo azaba cyo ejo hawe. Turi kugendana. Uratsinze. Icyo musabwa ni iki? Gutyaza imikorere, sibyo? Okay. Utaha ntuzazana iki? Ukabutura. Sibyo? Yerwa. Yego. Hashize umwanya munini cyane nicaye ku buriri kubera urusaku rwa hano. Komera mudugudu. Hano habereye iki? Bo. Hano habereye iki? Hari casting isuzuma ry'abakozi. Nshaka gushiraho ababyinnyi kuko nasanze nta byuma, nta muziki, nta bicura, nta muzindaro, nta bakiriya ndi kubona. Abantu bangiriye iyo nama. Yerwa, ibi bintu biri mu nyungu zawe. Wabyumvise? Ibi biri mu nyungu zawe, ntabwo ari inyungu za rubanda. Ibi bintu ukora ntabwo byemewe. Urabyumva? Oya rwose uratubabarira. Ni gute ufata umuziki nk'uyu nguyu ukafungura umuziki abantu bakabura ukuntu bakora imirimo yabo? Ako numva ko wagiye mu kazi bitiriwe. Mfite sound turufa. Mfite sound turufa. Ntabwo ndi kubisobanura. Ufite sound turufa? Ni ibiki? Ndumva ashaka ko ibintu byose barazizana bafure bagiye kuzizana. Ndumva ashaka ko ibintu byose ukora ni mu nyungu zawe, byumve wenyine, ntabwo dushaka kubikumvisha. Mwahaguruke namwe. Mwahaguruke. Mbone mwahaguruke. Mbabone mu bitugu. Mwahaguruke tuje. Reka ngisigare mu hara muri. Tok.